Naje kumenya amakuru ko uwo muniga nyirayo twakoreraga yayigurishije, ariko nakoranaga no mukuru kabisa, mukuru mbona nyine tutangana. Arakubwira ati: "Terekamo wumve urwunyunyu." Katira kona rero tubanza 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 tuwe kona ite. Abafaransa, mana yanjye, Deschamps nasimbuza navanemo. Kure munde Bradley Barcola nta kintu ari gukora. Uwa mbere ni Bradley Barcola, uwa kabiri ni Ousmane Dembele. Dembele bamuretse akarimo Barcola n'uwitwa André Rabiot mukuremo. Urabona Paraguay yabihoreye, mukomeze ngo dukomeze twirukanke tu. Dore sha, reba nk'umupira umuntu agiye ngo ndabawudumuye. Ikintu ya Barcelona mumaze iki? Oya. Ikintu ya Barcelona sha. Ahubwo gukina ibintu bya Barcelona aya, ahubwo witwa Upamecano azica n'umuntu. Dembele akora contrôle hariya biranga, ugaruka mu kibuga hagati, atanze kwa Gomez, awuteme vuba Miguel Ramiro, Miguel arayitanga sasa na Enciso, aragusiga Enciso, Enciso nta data. Birarenga hariya. Twakoraga muri Kigali Heights ntaha Hano hafi. Umukecuru ufite imyaka 40 se? 55. Oya. Icyo gihe nari mu teenage njye, siko mu teenage. Nyine uwo mukecuru yari afite nka 40. Yari mu kucyo afite nka tarani, njye ni za 19 gutyo. Ariko atari umubyeyi. Oya. Arteta rero ari hasi hariya, umusore w'ikipe ya Sunderland ikaba yicaye hasi. Yari umukobwa, ntabwo ari umubyeyi. Kuri 30. Nuba ari mukuru wenda naba nkabishaka ko ari mukuru, ntabwo twanganaga pe, ari mukuru. Noneho ndamuherekeza bwa mbere, twaraje tuzana iwanjye. Hehe se? Hariya hafi no kwa Fabros. Mu manegeka? Ndateka. Musimbuka imigezi muragenda? Icyo gihe naratetse, turajya gusa ndamuherekeza turigendera kuko ntacyo nari mfite mu mutwe. Umunsi ukurikiye tuvuye mu kazi ngo mwicaza ngo nanjye kwereka iwanjye, ni sawa, turatambika, yaratuye Sonatube, uriya muhanda ujya Rwanda ureba. Koroka munsi ya Classic ajya hepfo ahantu bakunda bagira ibyo kubaza cyane, sinzi bareba ngo bakora ibintu by'intebe n'ibiki, Kanara arinjiye. Abasha. Buriya ka karakuze kararenze. Kubonamo gutya. Wita mu makano gahise kagororoka fresh ko tumwe nagenda. Aya. Munsi ya Classic mugezemo bigenda bite? Noneho ambwira ko yabanaga na musaza we, ariko numvaga amuherekeje ntibwitahire nta bidanje. Mbaga mwerekeza ndi bwitahe. Niyo mpamvu kubona ntihabayeho kunjuka, njye numvaga amuherekeje ntibwitahire tubisanzwe kuko nari mbizi ko abana musaza we. Turinjira, twinjiye tutera iyo yagwa kigiye kumukanga dudo ndebera. Tigani mura. Ariko wa mugani, Abafaransa bamenya ubwenge. Abafaransa bajyaga muri duel n'ibiniga mu kurwana byabica, bashaka kurwana, ubirebye bashaka kurwana. Birabashyushya mu mutwe. Bivuga ngo ikintu Abafaransa bari gukora nta kindi, ni uguhita bisekera, baragucyushya uhita useka bisanzwe. 59 saa 30 umukino hariya. Biracyarutse gusa rero Amafaransa n'ikipe y'igihugu ya Paraguay, Paraguay, Paraguay. Manukone afite umupira, arazamuka gake gake, Manukone na Jules Koundé, Olivier Dembele ari iburyo, Jules Koundé na Upamecano ni igisore. Attention sasa, Bradley bari kora contrôle, Bradley. Ari amano aba ari kumva ari amano arayitera ikaruhukira. Sasa cyabaye ni iki? Ahise asimbuza cyo mwemera, banza uvanemo uyu muhungu wa Madrid, ahise ari hasi, ikipe yo ntabwo yatsinda, birangiye, birarangiye. Birarangiye. Ahise ari hasi cyane kabisa, mwana wa musaza ngaha. Turicara dutera story, turaganira, musaza we yiryamiye, turi story, turaganira, turaganira, turaganira. Amasaha arakura, ahita abwira ese naje ukaryama ukaza kuzinduka mu gitondo, nuko turi mu kazi mu gitondo, ikintu uryame uze kuzinduka. Ye. Byari ubwa mbere umuntu ambwira ati numva ntari. Ubwo ati kuryama kandi. Ko none ntuzi ko nibanaga. Ubundi burije. Tugeze mu buriri. Wowe nawe se ntuzi utajya gukorana na musaza wenyine? Musaza ntabwo sinigeze muca igihe musaza we, uretse kumva ari kuvugira mu cyumba. Ntiyaranzi, ntiyari yanyumvise, uretse nanjye kunyumva gusa nyine muri salo ndi kuvuga. Ye. Tujya kuryama, ngeze mu buriri ndatekereza, ndavuga se. Umubiri urakora, umubiri ukanguka, icyo Oya. bita B12 zirazamuka. Oya, ikintu natekereje ntabwo ukizi. Maze uyu muntu ndaranye nawe, ndamutse muretse yanyitimuka ku kantu rero k'abatezi bakanye, ni nubwo ntarabikoraho na rimwe, ariko ndamutse muretse yanyitimuka. Nizere ko abana baryamye, kandebe. Yo, fata igisambo, wakoze impinduka ngaha rero. Niba uri munsi y'imyaka, ryama. Bakoze impinduka cyane kabisa hariya, impinduka tayari injya mu kibuga rero bita Ousmane Dembele, asoza mu kibuga rero Bradley bari kwinjiramo Desire Doué. Dufite abantu kuri live 87. Ari nako Etiso rero. Nibo dufite live. Yasoze mu kibuga, yinjiramo bita Gustavo Caballero gatariya imeze neza, zamuka 61 ngaha Abafaransa bane batengushye isi. Nkaya iri birakaze sasa, Abafaransa bazamuka hariya, dore ngo Dinya ikaragamo, attention, batoka basohoka imihigo ya Paraguay, kora pasi y'amatariya mpanga data. Uriya muntu atambitsemo akaguru bagaciye, atambitsemo akaguru wenda bagaca kita cyakubasa, kita cyakubasa cyane agacada ata Argentine hejuru cyane. Argentine ka abana babwa ihahamuka, Cape Verde yabateye ihahamuka, abana ba Argentine. Byiringiro Joshua turi mwakoranye, ndabakunda cyane, ati muri boss azabahagaze musiki. So cyane Gasongo yakubwiye ibishaka kubera ngo iki? Songo ndamwemera cyane. Ni saa sita umuntu uzi abantu bafite ingufu saa sita se baba bari maso. Ano masaha abana b'i Kigali baba bakiri maso. Aha ubwo uraryamye ati ariko. Ndavuga abantu ati ubwo ntajya kunyita, ntari buza kuza kunyita idage. Tiniyaminiye. Ni ntiyaminiye, noneho bafite ukuntu bagiye mu buriri kuriya batagutera umugongo. Ndabaye reka ntiyaminiye tananyita idage, cyane niyo ukuntu bigenda bamukozeho. Ye. Nawe ati winkoraho, ndeka niryamye, ni wapi bana, ihangane, ibintu nk'ibyo nawe urabyumva nyine. Ati ndi imfubyi y'ababyeyi bombi, kazi urebe. Ndanashonje. Attention, dore pasi azagiye Paraguay impira. Paraguay none. Bahita utakaza direct kwa Mbappe. Mbappe akatwa Katyusha. Idedesha imyitozo y'abatoje nawe yateje mu kibuga cya tennis. Birashoboka. Pilote Jose Maria. Ati ndi imfubyi. Ema, ubwo ndamukanga ndamukarakasa. Umera nk'ihene yarinze. Arifunga fresh. Arifunga nyine. Arabana. Arabana. Abikinya. Namukoze ahantu hamwe gusa, aho nakubwira. Hamwe gusa. Hamwe gusa. Ariko na bya bindi. Atabera ngo. Abikora, mbaba. Ataba. Wow, uranyishe. Hamwe gusa. Wabwiwe n'ikize. Ah, ntabwo. Uta Emma Claudine yari yarakwigishije so cyane, umuvugizi w'umujyi wa Kigali. Sha. Ariko ibyambayeho. Masegonda 4. Oya? Ibyakwica ntabwo nabona imbaraga zibivuga, ariko sinari nzi ibyo ngiye gukora n'uko bikorwa. Ufete byarangiye ari umfashije kurenza uko njye namufasha. Wowe uzi kwitekera ukanigaburira ukanirisha byose. Cyakora icyo umuntu yakoze akuzana ibyo uteka. Yo! Tabara, tabara! None barashaka Muri 7. Aramusize. Muri 7. Aramusize. Aramusize. Aramusize, aramusize, Ramiro aragera, Ramiro. Yewe, yaba ari agasuzuguro shabu. Kararushye. Shabu, yaba ari agasuzuguro pe. Do, ay, do, reba, reba. Kashigiye kare, kavunitse kare. Yavunitse kare sari hasi hariya Ramiro. Aya ni umusore w'Umufaransa rero wasigaye hasi hariya nawe. Muri shuta arivuga ati akeneye penalty hariya. Desire Doué. Nawe se kandi. Yari yagiseseye, yari yagiseseye. Yamuteze. Yamuteze. Buriya se yamuteze? Yamuteze. Buriya yamuteze. Desire Doué Hasania. Agahungu karirukanza gushaka imibiri y'abakinnyi y'itangaza, agahungu karirukanze karangiye gahita kagagara. Icyo gihe ibintu byambayeho urugamba. Penalty check check kariya ni bawiriya. Iyi ni penalty, iyi ni penalty. Iyi ni penalty, amaso yanyu cyameza, iriya ni penalty yariya kabisa musifuzi. Baramubwira ati ngwino urebe. Baramubwira ati ngwino urebe. Ah, nayitanga Abafaransa bitsinde bigendere. Ni penalty iriya, amaso yanjye ibyampa kano kanya. Dore abakinnyi bagiye kumwataka. Bamuteze. Yanamukandagiye. Ariko nyine ko nta defense do reba nyine ko nta nyine ko yayi yayi reba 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 na mbere kumukora ukuntu yagendaga do reba ese uriya yamukozeho. Yamuteze, ya ni penalty. Faransa kwije mu ijoro. Ndebe ko umupira bagiye kunganya na Messi ibitego. Kylian Mbappe bitegure. Kylian itegura ariya. Kylian itegure. After review. Ati umusore wa Paraguay yakoze amakosa. Ni penalty y'Abafaransa. Penalty y'Abafaransa ariya. Desire Doué, Desire Doué, Desire Doué yakizanye. VAR ni umucamanza mwiza kabisa. Cupu cupu cupu, yabaciye bari nk'umunani. Ahubwo iyo bakoze igitego mari kwibaza yari kugenda bite. Si toza ntabwo abyemera, baravuga ati ni diving, atameze nk'abari gukina mu mazi mo n'umuhungu. Penalty y'Abafaransa ariko 67 umukino. Penalty y'Abafaransa kuri 67 ariya. Uyitereba nawe yihagarariye. Abandi bajya kurwana nayo hariya. Aya, ubu ngubu ni hagati ya Mbappe n'umuzamu. Andere Bien aravuga ati kajya gusakuza aho nkunda gusakuza. Yanabaza gukomvenga. Bangana byaza avuze ngo misi yo kumate aho abandi bari gutanga ingingo. Neza abakinnyi bagiye gutsindagiramo hariya do. Bagiye gutsindagiramo hariya kunuza kugira ngo bere ko hari icyo byakwangiza. Yana iminota 68 ngaha. Penalty ikipe y'igihugu Faransa yoterwa na Kylian Mbappe. Penalty eshanu zose ari gutera ziri ndani. Nirege ndani. Kylian Mbappe n'umuzamu Gil. Kylian Mbappe n'umuzamu Gil. Kylian Mbappe n'umuzamu Gil ariya. Eritiye, Eritiye, Eritiye kuri 68 Eritiye. Dore bafashe bafunze Eritiye bafunze bafunze. Bafunze abafana b'ikipe y'igihugu ya Paraguay ariya. Abate. Bafunze bafunze reka turebe witwa Kylian. Agiye gushaka igitego cya karindwi muri ino Coupe du Monde. Kylian, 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 Kylian. Kylian Mbappe Eritiye. Kylian! Goal! Wibura umurisho hana saradini ihari. Yitwa Kylian Mbappe Lota! Tsindira ibihembo birimo na moto mu cy'isi na Gorilla Games. Kylian Mbappe Lota, Kylian Mbappe Lota ku minota 39 ariya. Ku ikosa rikwiye Desire Doué bigasaba VAR. Kylian Mbappe ajya gutera peno yirihanganire mu maso umunyezamu. Aramucunga areba neza umunyezamu agiye kugwa. Mbappe umupira utereka sasi yameneka umupira utereka mu izamu. East African University Rwanda, the fountain of knowledge and character. Iki gikombe cy'isi gifite abataka b'ibitsiritse batera ibitego hatari. Sinzi niba ari Messi, sinzi niba ari Mbappe, sinzi niba ari Haaland, sinzi niba ari Vini, gusa ibitego bacuncumurira mu 70 yuzuye. Abafaransa umupfumu arapfuye 1 Paraguay 0. Tunyuze umutima wa mama. Yagasaba amatima rero, uruganda Renal Group Limited rero barabona ko ufite kabisa ibikoresho byiza rero, peton produit zabo nziza kabisa. Produit imwe yitwa amatima ikaba rero produit yatari ikoreshwa rero mu nyama, mu mafi, mu mvange, mu bishyimbo n'ibintu bitandukanye. Rero ikaba rero ari ikirungo hatari rero kivuga ngo niba ukeneye kurya ibiryo bitukuye bisa neza, koresha mu matima ya nakanu, kubera ko rero abantu bakunda guteka amasombe, kubera guteka icyo bita za épinards n'ibintu bitandukanye, bafite ikirungo rero cyo mu izo mboga rwatsi cyitwa mamatima y'isombe. Bafite rero takin sauce tomate ikoze mu mushongi w'inyanya 100%. Rero ubagane cyane kabisa, ubundi ubuzima buryoshye cyane. Mamatima, uryohe binyuze umutima wa mama. Hamagaza 0786643933 niba ukeneye kurangura, cyangwa hamagaza 0783643777. Ubuzima bugende neza cyane kabisa hamwe na Renal Group Limited. Hano kandi ko rero inyama nziza ziba muri Kuko Inkoko koko. Niba ukeneye kurya inkoko zorowe neza, ukeneye kurya inkoko zariye, ukeneye kurya inkoko nyankoko, agura inkoko rero zo muri Kuko Inkoko koko. Akaba ziyororerwa hariya mu karere ka Bugesera rero, ariko rikaba batera amashopu hano mu Rwanda hose nka.